Haleluya, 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 ndabaramukije bene data nshuti bakundwa mu mwami wacu Yesu Kristo. Ndabifuriza ngo amahoro y'Imana abane namwe. Amahoro y'Imana tuyabonera muri Yesu Kristo umwana wayo, kuko Yesu Kristo niwe uduha amahoro, niwe wadusigiye amahoro kandi ayaduha atari nk'uko isi iyatanga. Ibyo bintu nkunda kubibabwira, amahoro yuzuye ari muri Yesu Kristo. Kugira amahoro yuzuye, kugira urukundo rwuzuye, ni ukubanza kumenya Yesu Kristo no kumwizera. Niwe uza agahindura byose, akabihindura bishya, ibya kera bikaba bishize, akaguha urukundo, akaguha amahoro asendereye, amahoro isi itabasha gutanga, amahoro udashobora kubona ahandi hose, usibye nyine ko agirwa n'abari muri Yesu Kristo. Ayo rero niyo mbifurije, ariko urumva ko icyo bisaba mbere na mbere ari ukwemera no kwizera umwami wacu Yesu Kristo, ubundi ayo mahoro akayaguhundagazaho. Rero mbahaye ikaze mwese aho muri hose mu bice bitandukanye by'isi, ndabaramukije kandi ndabifuriza imigisha ikomoka ku Mana, imigisha y'ubwoko bwose, cyane cyane umugisha usumba iyindi wo kumenya Yesu Kristo akaba umwami, umucunguzi, umugenga w'ubuzima bwanyu. Iyi rero ni Bibiane TV, ni umuyoboro w'ivugabutumwa bwiza bwa Yesu Kristo. Aha rero muhabona ibiganiro bitandukanye by'ivugabutumwa rigamije ivugabutumwa ryiza rya Yesu Kristo, rigamije gushaka intama zazimiye ziri kurorongotana hirya hino, kugira ngo tuziteranyirize kuri Kristo, azibere umushumba mwiza, aziragirire, izavunaguritse azunge, yondore izashonje zishwe n'umudari, azikorere byose nk'umushumba mwiza ukenura intama ze. Uko rero niko twahamagariwe umurimo wo kujya mu mahanga yose, tugahindura abo mu mahanga yose bakaba abigishwa ba Yesu Kristo, kandi tukabigisha ijambo ry'ukuri, ijambo ry'agakiza, kuko ijambo niryo rizababatura, bazezwa n'ijambo rya Kristo, kandi iryo jambo niryo rizababatura ku bubata bwose, ku ngoyi zose, ku migozi yose Sekibi Satani yabohesheje ubwoko bw'Imana. Rero nimwiyumvemo ikaze kandi mugubwe neza. Nifuje rero yuko tuganira ku ijambo rivuga ngo kubisikana. Tugeze mu gihe gikomeye cyane, hariho ibisikana rikomeye kandi ritigeze ribaho. Umuvuduko w'ibisikana twinjiyemo ni umuvuduko udasanzwe. Wakwibaza rero ngo iryo bisikana riteye rite? Ndabyibuka ushinzwe ndimo mbaganiriza uburyo Uwiteka ari gutarura intama ze, aho zarorongotaniye hirya hino mu bice bitandukanye by'isi, mu mpande enye z'isi. Intama za Kristo zarorongotanye mu mahanga yose, zitataniye mu madini anyuranye. Ari byo nababwiye yuko mu madini yose harimo abageni ba Kristo, ariko Uwiteka yashimye yuko agiye gutarura intama ze, agiye gutarura abana be. Abana be ni bande? Ni ba bandi bizeye Yesu Kristo, nk'uko ijambo ry'Imana rivuga ngo icyakora bamwemeye bose bakamwizera, abo bose yabahaye ubushobozi bwo kwitwa abana b'Imana. Abo rero bizeye umwana w'Imana Yesu Kristo, bakamwemera, bakizera izina rye, abo ngabo tubabona mu madini agiye anyuranye, cyangwa se amatorero agiye anyuranye. Uko rero uko gutatana, bari kuragirwa n'abashumba, bari kuragirwa n'abungeri batandukanye, buri wese agatanga amabwiriza aho izo ntama ziteraniye, ariko noneho Uwiteka umwungeri mwiza ari guhamagara intama ze ngo zize aziteranirize hamwe,
ku misozi myiza ya Isiraheli, aziryamishe mu kiraro kimwe, aziragire, azondore, azikenure. Uwiteka rero ari guhamagara intama ze, ari guhamagara ahubwo intama zibagiwe ijwi ry'umwungeri. Ibyo ni byo twaganiragaho ubushize. Uyu munsi wa none rero hari intama zari ziri mu gikumba cya Kristo. Uyu munsi ziri kuyoba zikayobywa, zikagenda zigata umurongo. Rya jambo rero ryahanuwe rikabasohoreraho ko aba mbere bazaba aba nyuma, kandi ko bamwe bazagwa bakava mu byizerwa. Ijambo ry'Imana rero riraburira abo bose bari kugwa bakava mu byizerwa, rikababwira ngo ibuka aho wavuye ukagwa, maze wihane, maze wisubireho, bikitwa uyu munsi. Rero hari abantu barambiwe inzira y'agakiza, hari abantu ubuhendanyi bwa shitani buri gukura mu byizerwa, ubuhendanyi, ubushukanyi, uburimbuzi bwa satani, ngo azarimbura benshi biraye, ngo azabashishwa byose n'uburyarya, imigambi ye azayigeraho. Uwo ni satani kubw'uburyarya, kubw'uburiganya bwe. Benshi rero bari kugwa mu mutego w'uburiganya bwa satani, bakisanga bavuye mu byizerwa, bakisanga bavuye mu gikumba cya Kristo, bakisanga bavuye mu itorero rya Kristo, bahisemo kujya kwibumbira mu idini rimwe. Uyu munsi wa none rero, uko umwami Yesu ashaka kubera intama z'umushumba umwe rukumbi, akaziteranirizaho mu kiraro kimwe, ari ryo torero rya Kristo. Itorero rya Kristo ni rimwe. Abana rero b'Imana batataniye mu madini atandukanye, ariko igihe kirageze ko bose babumbirwa hamwe mu itorero rya Kristo, bakagira umushumba umwe rukumbi, ari we Yesu Kristo, kandi akaba ari umushumba mwiza utarumanza. Rero hari benshi rero bari baramenye Kristo, bariyambuye iby'isi, bariyambuye byose, barasize byose, biyemeza kumukurikira, ariko bageze aho bananiwe, imisaraba yabo irabaremereye, barayikase, bahisemo kuyigira ibice, bahisemo kuyoba inzira, bahisemo gushidikanya, bagira ngo barayobye, bavuye mu nzira y'ukuri bagiye mu nzira y'ikinyoma. Uko rero niko kubisikana ndi kubabwira. Bamwe bari kuva mu madini ariyo ari gukora impuzamadini, ariyo ari gukora idini rimwe, abandi nabo bayavamo bajya mu itorero rya Kristo. Urumva rero imigabane igiye kuba ibiri, kandi Yesu yabivuze yeruye, avuga yuko utarunda hamwe nawe ari kunyanyagiza, utari kumwe na Kristo uwo nguwo aramurwanya. Rero imigabane, impande zibaye ebyiri zeruye, kandi zigiye mu rugamba ruheruka, tugiye kwinjira mu rugamba ruheruka, aho hagiye kuba isibaniro, aho hagiye kuba irasaniro ridasanzwe. Umwijima n'umucyo bigiye kurwana, kuko umucyo ntujya ubangikana n'umwijima. Urugamba rero ruheruka rurakomeye cyane, niyo mpamvu impande zose ziri kwitegura, ziri kwegeranya ingabo, impande zose ziri kwegeranya ingabo, ingabo ziri kwitegura. Turi abasirikare rero b'umwami Yesu, niyo mpamvu dusabwa kwambara intwaro zose, kugira ngo tubashe guhagarara tudatsinzwe n'uburiganya bwa satani.
Bene data bakundwa, buri wese akwiye kumenya uruhande ahereramo. Niba ujya ku ruhande rwa Kristo, niba uyoboka inzira ifunganye, niba uyoboka Kristo ukemera kwiyanga, ukemera gusiga byose, ukemera gufata umusaraba, ukagenda mu nzira irimo amahwa, ukagenda mu nzira bigusaba gusiga byose kugeza n'aho waharana ubuzima bwawe kubwo gukunda Kristo. Iyo nzira niyo Kristo adusaba ko tugendamo, ariko benshi birabananiye, Satani ari guhamagara kandi afite urusaku rwinshi, afite imizindaro, ari guhamagara ashishikaye ngo nimuze tujye gushaka amahoro, ngo nimuze tujye kwibumbira hamwe, ngo nimuze tujye gushaka urukundo. Ariko ni uburiganya, ni uburyarya bwa Satani. Urukundo, amahoro byuzuye bibonerwa muri Yesu Kristo. Benshi rero bari gushiturwa n'ubwo buriganya bwa Satani, bakiyambura gukiranuka, bakiyambura Kristo, kuko kugira ngo abantu bagendere hamwe muri icyo kinyenga, muri icyo kivunge, muri icyo gihiriri, aho kugira icyo wigomwa bitahaba, buri wese ari kwakirwa uko ari. Ariko uko kwibumbira hamwe, Uwiteka araje ahane abibumbiye hamwe, nk'inzoga y'itende, bibwira ngo ari ibyiza ari ibibi, ngo Uwiteka ntacyo azabatwara. Abo ngabo Uwiteka araje abahane, araje abarimbure, araje abashyireho iherezo. Hahirwa rero uwamenye Kristo akamugumaho, hahirwa uwamenye Kristo akamunambaho, kuko ijambo ry'Imana niryo rivuga ngo hahirwa uwihangana kugeza imperuka, uwo ni we uzakizwa. Reka rero tumenye neza yuko iki gihe turimo, buri wese akwiye gukomeza icyo yafashe akakigundira, komeza icyo wahawe hatagira ukikwaka. Komeza, shikama, komera ku cyo wizeye, komera. Urusaku rubaye rwinshi, habayeho kubisikana, bamwe barava mu nzira y'agakiza, bamwe barava mu nzira ifunganye bajya mu nzira y'igihogere, abandi nabo barava mu nzira y'igihogere ariko baza mu nzira ifunganye, ariyo nzira y'agakiza. Inzira y'igihogere iragana kwa Sekibi, iragana kurimbuka, ariko inzira ifunganye iragana ubugingo buhoraho, iragana umunezero w'iteka, iragana mu ijuru, aho Yesu yatubwiye ko agiye kudutegurira hataba umubabaro, aho tuzaruhuka imiruho n'imihati. Rero ngiryo ibisikana nababwiraga, bamwe bari kugwa bakava mu byizerwa, bakava mu nzira ifunganye bakajya mu nzira y'igihogere, abandi nabo bakava mu nzira y'igihogere bajya mu nzira ifunganye. Ibyo byose birimo biraba kandi biraba ku bantu. Rero ni ukureba wowe ngo uri kwerekeza he, uri kuva mu byizerwa ujya mu nzira ya Satani, mu nzira y'igihogere niho uri kwerekeza. Uri gukururwa n'ibiriyo, uri gukururwa n'ibisa n'aho ari byiza, ngo nturangazwe n'ibyiza bigwiriye mu isi, burya birimo umutego ku bajya mu ijuru. Naho hari ibyo kubamo bitaba ari icyaha, ariko hari byinshi biri mu nzira y'igihogere bigutesha umwanya, bikurangaza, bikakubuza kwegera Imana. Hitamo rero nonaha kandi uhitemo neza, menya aho ukwiye kujya, niyo mpamvu rero iryo bisikana ririmo riraba. Bamwe bari kuva hamwe bajya ahandi, bamwe barava mu nzira y'igihogera kubw'ubutumwa bwiza buhindura bakajya kuri Yesu Kristo, abandi nabo bari kuyoba
bakarambirwa kwihangana, imisaraba yabo yabaremerera bakayirambika hasi, bagatakaza ibyiringiro, bakajya mu nzira y'igihogere, bakemera kwiyambura Kristo, bakemera kwiyambura ibyabatandukanyaga n'abandi byose, bakemera kwimika ibibahuza gusa. Bene data rero bakundwa, ni mube maso kandi musenge mutajya mu moshya ya Satani. Ni mube maso, musenge musabe Uwiteka ubushishozi, musabe imbaraga, Imana irazitanga. Hahirwa uyoborwa n'umwuka wera. Abayoborwa n'umwuka wera bose, abayoborwa n'umwuka w'Imana bose, abo ni bo bana b'Imana. Kandi abigishwa nyakuri ba Yesu Kristo, ikizabafasha kuguma ari abigishwa nyakuri ni uko bazaguma mu mbago z'ijambo ry'Imana, nk'uko nyine ibyanditswe bibivuga ko tuzaba abigishwa ba Kristo nyakuri nituguma mu ijambo rye, ko aribwo kandi tuzamenya ukuri kukatubatura. Bene data, nifuzaga rero kubaganiriza kuri iryo bisikana riri kuba, kugira ngo ube maso, utaza kuba abanyamugi iyo bijya, ukajya aho bigoramiye, ukajya aho ubona biri kukorohera, ariko umenye yuko inzira yoroshye, inzira iruhanyije ariyo nzira ya Kristo. Ni ukuri inzira ya Kristo iragoye, ariko iherezo ryayo ni ibyiza gusa. Ariko inzira ya Satani ni inzira y'igihogere, nyine ni inzira kuyinyuramo byoroshye, ntacyo bigusaba gusiga inyuma, ntacyo bigusaba kwigomwa, ariko iherezo ryayo, nshuti muvandimwe, ndakwinginze, iherezo ryayo ni ukurimbuka, ni urupfu rw'iteka, ni ukubabazwa kw'iteka, ni ukurira no guhekenya amenyo. Ihangane rero, wihanganire ibikugerageza, wihanganire umusaraba, wihanganire gusiga byose, wihanganire gutukwa, wihanganire gutotezwa, kuko abagenda mu nzira ifunganye, inzira ya Kristo, inzira ijya mu ijuru, ngibyo ibyo bahuriramo nayo. Harimo intare, ariko humura ntacyo zizagutwara, ziratontoma ariko ziraziritse. Humura, Yesu Kristo ni umugabo udatsindwa, ni umugabo utaneshwa, azatuneshereza. Nitumwisunga ntago tuzaneshwa, ahubwo tuzanesha. Rero bamaso nicyo nje kukubwira. Nje kukubwira yuko iryo bisikana ririmo riraba, Yesu Kristo ari gutarura intama ze zatataniye mu mahanga yose, aziteranyiriza mu itorero rimwe. Ariko Satani kuko ahora yigana ibyo Kristo akoze, nta cy'umwimerere agira ibipirate gusa. Satani yabonye ko Yesu afite umugambi mwiza wo kugarura ubumwe bw'itorero ryatataniye mu mahanga yose. None Satani nawe ari gushishikariza abari mu madini atandukanye kwibumbira hamwe, kugira ngo bahuze imbaraga, babashe kurwanya umwami w'abami, umwana w'intama n'abamukurikiye. Icyakora nagira ngo mbabwire ngo nubwo bimeze bityo, azavunagurika, azaneshwa, Satani azatsindwa, umwana w'intama azamunesha, kandi n'abamwizeye n'abamukurikiye tuzamunesha. Satani ntago azadushobora, mu izina rya Yesu Kristo. Nifuje rero yuko dusoma ijambo ry'Imana kugira ngo dusoze. Tugiye gusoma ijambo riri muri Yesaya, ibice 11 umurongo wa 12. Yesaya ibice 11 umurongo wa 12 haratubwiye ngo kandi azashingira amahanga ibendera, ateranye Abisiraheli baciwe, azateraniriza hamwe Abayuda batatanye, abakuye mu mpera enye z'isi. Abayuda rero ni ubwoko bw'Imana, ni umuryango w'Imana. Abana b'Imana rero batataniye mu mahanga yose, mu mpande enye z'isi. Uwiteka agiye kubahuriza hamwe mu bumwe,
ubundi abiragirire, abaryamishe mu gikumba kimwe, ababere umushumba, abiteho. Uko rero niko agiye gutarura abayuda, agiye gutarura ubwoko bwe, abana be batataniye hirya no hino, abateranirize hamwe. Nk'uko ubushize nabibabwiraga rero ko abana b'Imana batataniye mu madini agiye atandukanye. Uko gutatana rero ntago Uwiteka kigushimye, ahubwo arashaka kubahuriza mu itorero nk'uko byari biri. Intumwa zatataniye mu mahanga yose kuvuga ubutumwa, ariko ziri mu itorero rya Kristo. None Satani yaciyemo ibice itorero rya Kristo, arema amadini rero, muri ayo madini yatwayemo abana b'Imana, bayarimo. Uyu munsi wa none ntaho utasanga abana b'Imana, abizeye Yesu Kristo, ngo icyakora bamwemeye bakamwizera, aho baba bari hose bafite ubushobozi bwo kuba abana b'Imana. Abana b'Imana rero batataniye mu madini menshi, mu miryango myinshi, mu bice bitandukanye by'isi. Uwiteka rero agiye kubahuriza hamwe, ababere umushumba, abiragirire, abagaburire, abakenure, abondore mu izina rya Yesu Kristo. Tugiye rero gukomeza kandi dusome ibyakozwe n'intumwa ibice 10, byakozwe n'intumwa ibice 10 umurongo wa 35, haratubwira ngo twihute, ahubwo mu mahanga yose uyubaha agakora ibyo gukiranuka iramwemera. Ntiwumva se? Mu mahanga yose umwemera, uyubaha agakora ibyo gukiranuka, Imana iramwemera. Abo rero bari mu mahanga yose bakora ibyo gukiranuka, Imana ikabibemera, iri kubateraniriza hamwe mu gikumba kimwe, mu itorero rimwe rya Kristo. Haleluya! Mu gihe Satani nawe ari kubigenza atyo, ari kubumbira hamwe abantu mu ndimi zose, mu madini yose, mu myizerere yose. Satani nawe ari kwigana ibyo Uwiteka ari gukora, nawe ari kubumbira hamwe, ndetse abifitemo n'umuvuduko munini, nk'uko mubona inama zigenda ziba hirya hino, ngo twibumbire hamwe, twimure ibidutanya, twimike ibiduhuza, tugendane, dufatanye urugendo, dushake amahoro. Ariko amahoro adatangwa na Kristo, ayo ni yayandi y'isi. Hagowe uzayoba akajya kwibumbira hamwe n'abari gushaka amahoro. Amahoro si twe tuyashaka, amahoro tuyahabwa na Yesu kubwo kumwakira no kumwizera. Tugiye gukomeza rero dusome ijambo ry'Imana. Tugiye gusoma ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana ibice 10 umurongo wa 27. Haratubwiye ibice 10 umurongo wa 21, haratubwira ngo abandi bati, umurongo wa 27 haratubwira ngo intama zanjye zumva ijwi ryanjye, nanjye ndazizi kandi zirankurikira. Uwo ni Yesu Kristo uvuga ko intama ze zumva ijwi rye. Yesu Kristo rero ari guhamagara intama ze aho zatataniye mu mahanga yose, kandi ari guhamya ngo intama zanjye zumva ijwi ryanjye, nanjye ndazizi kandi zirankurikira. Nziha ubugingo buhoraho kandi ntizizarimbuka na hato iteka ryose, kandi nta wazivuvunura mu kuboko kwanjye. Data wazimpaye aruta bose, ntawubasha kuzivuvunura mu kuboko kwa Data. Haleluya, haleluya! Jyewe na Data turi umwe.
haleluya. Uko Yesu Kristo na se Imana Data ari umwe, niko intama za Kristo ashaka ko zimera. Arashaka ko ziba umwe, arashaka kuziteraniriza hamwe. Kandi data wazimuhaye aruta bose, ntawubasha rero kuzivuvunura mu kiganza cye. Satani yaragerageje, agerageza ibishoboka byose, atataniriza intama za Kristo mu madini atandukanye, kugira ngo bagende abahumanyirizeyo, ariko mu madini yose abana b'Imana, abamwemeye bakamwizera barahari. Itorero rya Kristo rirahari, ngo naho amarembo y'ikuzimu yazikuka, nta cyarinyeganyeza. Satani rero icyo yakoze ni ugutataniriza abana b'Imana ahantu henshi hatandukanye, munsi y'abashumba batandukanye, ariko uyu munsi Yesu arahamagara ngo yemwe ntama zanjye, nimuze mbiragirire, nimuze mbateranirize hamwe, mbabere umushumba, murorere kujya kuragirwa n'abashumba baragirira ibihembo aho mwatatanirijwe mu mahanga yose. Uwiteka agaruye intama ze. Uko ari guteraniriza hamwe rero intama ze, niko na Satani ari kubumbira hamwe benshi kugira ngo bitegure urugamba ruheruka. Yesu Kristo ari guteraniriza hamwe intama ze kugira ngo abone uko aziha imbaraga zijye guhangana na Satani n'ingabo ze. Ingabo rero, urugamba rurakomeye, impande zihanganye ari ebyiri, kagiye gushoboka, hagiye guca uwambaye, urugamba rugiye kuba rweruye. Ingabo za Satani na Satani ubwe bagiye kugaba igitero simusiga ku bwoko bw'Imana, ariko kuko Uwiteka ari kubahuriza hamwe, agiye kubaha kunga ubumwe, ubundi abasukira umwuka wera. haleluya. Ndabyibutse Yesu Kristo asubiye mu ijuru, yabwiye abigishwa be ngo bagende bajye i Yerusalemu, bahategerereje ibyasezeranijwe. Baragenda, barazamuka bajya mu cyumba cyo hejuru, baraterana bategereza umwuka wera. Uwiteka, duhe kumva ijwi ryawe, uraduhamagara ngo uduteranirize hamwe, ubundi udusukeho umwuka wera, udusukeho imbaraga, tujye kuvuga ubutumwa buheruka, tujye guhangana na Satani, tujye kubohoza abo Satani yagize imbata. Urugamba rurakomeye, urugamba rugiye guhinana, ariko tuzanesha kubw'imbaraga waduhaye kandi ugiye gukomeza kudusukira mu izina rya Yesu Kristo. Rero mbere y'urugamba ruheruka, mbere y'isibaniro ry'urugamba ruheruka, habayeho kubisikana. Buri wese arajya guteranira aho yiyemeje guteranirizwa. Itorero rya Kristo riri guteranirizwa kuri Kristo. Hanyuma abahisemo nabo Satani, abahisemo kugenda mu kivunge, abo nabo bari kujya kwibumbira hamwe mu budasa bwabo, bari kujya kwibumbira hamwe. Ariko wumve icyo Uwiteka akomeza kuvuga. Tugiye gusoma ibyahishuwe ibice 17. Tugiye gusoma ibyahishuwe ibice 17, umurongo wa 14. Haratubwira ngo bazarwanya umwana w'intama, ariko umwana w'intama azabanesha. haleluya, haleluya. Abo ni bande bazamurwanya? Ni rya tsinda Satani ari kubaka, ni rya tsinda Sekibi ari kubaka. Ni kwa kwibumbira hamwe
kugira ngo barwanye umwana w'intama. Haleluya. Ariko umwana w'intama azabanesha, kuko ari we mutware w'abatware, niwe mutware utwara abatware, n'umwami w'abami. Ntajya aneshwa, kandi abari hamwe nawe. Natwe twese twemeye kujya hamwe nawe. Urihe? Uri kujya ku ruhande rwa Satani cyangwa uri kujya ku ruhande rw'umwana w'intama? Ngiryo ibisikana nababwiye. Bamwe barabisikana bajya guteranirizwa ku mwana w'intama, abandi barabisikana bajya kwibumbira hamwe kuri Satani n'ingabo ze. Ingamba rero, impande zibaye ebyiri. Urugamba ruri gutegurwa kuri buri mpande, kuri buri ruhande. Ariko hari icyo dukwiye kumenya, ngo abo ngabo bahisemo kwibumbira hamwe kuri Sekibi, kuri Satani, ngo bazarwanya umwana w'intama. Ariko umwana w'intama azabanesha, kuko ari we mutware utwara abatware, n'umwami w'abami, kandi abari hamwe nawe bahamagawe, batoranijwe. Erega bajya guteranira kuri Kristo baratoranijwe. Batoranijwe mu bisi, batoranijwe mu magana menshi y'abanyabyaha. Naho abajya kwibumbira hamwe n'ugukoyora, ntacyo usize inyuma. Abo ngabo bari kwibumbira hamwe uko bari, buri wese ari kwakirwa uko aje. Icy'ingenzi ni uko ngo bagiye kugendera hamwe. Ariko abajya guteranira kuri Kristo, haleluya, abo babanje gutoranywa, batoranywa mu mahanga menshi, batoranywa mu magana menshi y'abanyabyaha. Haleluya. Yaradutoranije, yaradutoye, atugira inshuti ze, aratwimenyesha. Yesu warakoze, kutuvana mu kivunge, kutuvana mu gihogere, ukadutoranya, ukaba uri kuduteraniriza hamwe kugira ngo utubere umushumba. Haleluya. Ngo bazarwanya umwana w'intama, ariko umwana w'intama azabanesha, kuko ari we mutware utwara abatware, n'umwami w'abami, kandi abari hamwe nawe bahamagawe. Haleluya. Batoranijwe, bakiranutse, nabo bazayinesha. Haleluya. Tuzayinesha, tuzabanesha, tuzanesha Satani, tuzanesha Satani n'ingabo ze, n'itsinda rye. Tuzabanesha mu izina rya Yesu Kristo. Haleluya, haleluya, haleluya. Tugiye gusoma ijambo ry'Imana nanone riri muri Ezekiyeli. Nkunda ijambo ry'Imana bene data. Abatarikunda ndabasabira, ndabingingira Imana kugira ngo ibakundishe ijambo ryayo. Tugiye gusoma Ezekiyeli ibice 3:4. Mana, Ezekiyeli ibice 3:4. Reka duhere ku murongo wa 11. Ngo umwami Uwiteka aravuga ati, dore jye ubwanjye. Haleluya. Uwiteka, dore jye ubwanjye ngiye kubaririza intama zanjye nzishake. Uwiteka, urakoze kubwo kubaririza intama zawe, ukaba ugiye kuzishaka, urakoze Uwiteka. Uko umwungeri ashaka umukumbi we mu gihe ari mu ntama ze zatataniye kure, niko nzashaka intama zanjye nzirokore, nzikuye ahantu hose zatataniye mu munsi w'ikibunda n'umwijima. Intama z'Uwiteka zatatanijwe ryari? Ngo zatatanijwe mu munsi w'ikibunda n'umwijima. Tujya tunyura mu munsi w'ikibunda n'umwijima, bagakubita umushumba, intama zigatatana.
ariko Uwiteka araje agiye gutarura intama ze aho zatataniye, zitatanijwe ku munsi mubi, zitatanijwe mu mahanga yose. Uwiteka araje azigarure. Uko umwungeri ashaka umukumbi we mu gihe ari mu ntama ze zatataniye kure, niko nzashaka intama zanjye nzirokore nzikuye ahantu hose zatataniye munsi w'ikibunda n'umwijima, kandi nzazizana nzikuye mu mahanga. Haleluya, haleluya. Nziteranirize hamwe nzikuye mu bihugu, nzazizana nzigeze mu gihugu cyazo bwite, nziragire ku misozi ya Isiraheli iruhande rw'imigezi n'ahatuwe hose ho mu gihugu. Nzaziragira mu rwuri rwiza, kandi ikiraro cyazo kizaba mu mpinga y'imisozi ya Isiraheli, nibwo zizarara mu kiraro cyiza. Haleluya. Ubu ziri kurorongotana mu biraro bibi, ariko namara kuziteraniriza hamwe, Uwiteka, nibwo intama zawe zizarara mu kiraro cyiza, zikarisha urwuri rwiza rwo ku misozi ya Isiraheli. Jya ubwanjye nijya uziragirira intama zanjye, kandi nziruhure, ni ko Umwami Uwiteka avuga. Yewe muvandimwe, nshuti yanjye, umwungeri arahamagara, ngwino uteranirizwe hamwe n'izindi ntama. Umwungeri mwiza, umwungeri mwiza, Uwiteka akwiragirire, akuvanye mu mahanga yose aho intama ze zatatanirijwe ku munsi w'ikibunda n'ibihu. Uwiteka intama ze arazizanye, agiye kuziragirira. Ngo izari zazimiye nzazishaka, n'izari zirukanywe nzazigarura. Haleluya. Izavunitse nzazunga, izacitse intege nzazisindagiza, ariko izibyibushye n'izifite imbaraga nzazirimbura zose, nzaziragiza gukiranuka. Uwiteka arera, Uwiteka arakiranuka. Intama ze zose azaziragiza gukiranuka. Intama ze zose agiye kuzitarura, aziteranirize hamwe ku misozi ya Isiraheli, aho zigiye kurisha mu rwuri rwiza, kandi zikaryama mu kiraro cyiza. Haleluya. Mu gihe rero Uwiteka ari gukora ibyo, Satani nawe niko ari kubumbira hamwe abo mu moko yose, indimi zose, imyizerere yose ihabanye, ababwira ngo nimuze, ngo nimuze twibumbire hamwe, ngo nimuze twibumbire hamwe. Ariko nimwumve, abari kugana kwibumbira hamwe, nimwumve icyo Uwiteka avugana namwe. Niho ngiye gusoreza. Haleluya. Uwiteka ari guteraniriza hamwe intama ze, azitarura aho zatataniye mu mahanga yose. Satani nawe ari kubumbira hamwe, ari kubumbira hamwe abo mu mahanga yose, ngo ababumbire hamwe bahagurukire kurwanya umwana w'intama n'abamukurikiye. Ariko nk'uko nabibabwiye, ngo bazaneshwa, bazatsindwa, ngo umwana w'intama azamunesha, n'abamukurikiye bose tuzanesha Satani n'ingabo ze. Itsinda ryanyu rirahombye, itsinda ryanyu nubwo rifite amashagaga muratsinzwe, akanyu karashobotse. Uwiteka agiye kuduteraniriza hamwe, aduha imbaraga, adusukeho imbaraga z'Umwuka Wera, akomeza impanga zacu. Tugiye guhangara mu maso yanyu. Haleluya. Reka nsoreze ahangaha. Zefaniya, Zefaniya, Zefaniya. Haleluya, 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 haleluya. Tuzanesha, tuzanesha, tuzanesha mu izina rya Yesu Kristo. Abemeye guteranira kuri Kristo nitwe tuzatsinda. Abemeye kwibumbira hamwe, abo ngabo muratsinzwe, murarimbutse, ibyanyu bibarangiriyeho. Tugiye gusoma Zefaniya 1:12. Ngo uwo munsi niko Uwiteka avuga,
icyo gihe 12, icyo gihe nzashakisha muri Yerusalemu imuri mpane abantu bibumbiye hamwe nk'inzoga y'itende, bibwira mu mitima yabo bati ari icyiza ari n'ikibi, Uwiteka ntacyo azadutwara. Ahangaha rero ntaraharenga. Satani n'abajenti be n'ingabo ze bari kubumbira hamwe, ab'isi bose bari kubumbirwa hamwe ngo bagendere hamwe, ngo bashake amahoro. Ariko nimwumvire ijambo ngo yemwe abari kwibumbira hamwe ngo nk'inzoga y'itende, ngo mwibwira mu mitima yanyu ngo ari ikibi ari icyiza ntacyo Uwiteka azabatwara. Kandi koko nibyo, nta guhinduka guhari, nta kugira n'ibyo mwitandukanya nabyo. Hoya, byose muri kwakira buri wese ukwaje, buri wese muri kumwakira ukwaje, ngo kugira ngo mugendane, ngo kugira ngo mugendere hamwe. Ariko iri jambo nimwe riri kubwirwa mwebwe muri kwibumbira hamwe, mwebwe ngo mugiye kugendera hamwe, mwebwe ngo mugiye gushaka amahoro, ngo mwibumbira hamwe. Iri jambo ni iryanyu. Ngo icyo gihe nzashakisha muri Yerusalemu muri mpana abantu bibumbiye hamwe. Uramenye utajya kwibumbira hamwe, kuko fayinali abibumbiye hamwe Uwiteka azabahana. Bibumbiye hamwe nk'inzoga y'itende, bibwira mu mitima yabo bati ari icyiza ari ikibi, Uwiteka ntacyo azadutwara. Niko se koko? Uwiteka araje. Nimwitandukanye muve hagati y'aba bandi, ni ku Uwiteka avuga. Muve mu kwibumbira hamwe, muve mu kwibumbira hamwe ngo ari ikibi ari icyiza ntacyo Uwiteka azadutwara. Reka, Uwiteka azahana inkozi z'ibibi, Uwiteka azamanura umuriro utwika inkozi z'ibibi. Uwiteka araje, arabaziye mwebwe mwahisemo kwibumbira hamwe nk'inzoga y'itende. Uwiteka arabaziye. Mu gihe rero natwe abemeye guteranirizwa hamwe kuri Kristo, Uwiteka agiye kudusukira imbaraga kugira ngo tubashe guhangara iryo tsinda ryanyu mwakoze. Tuzabanesha mu izina rya Yesu Kristo. Ngiye gusoreza kuri iri jambo riheruka. Mwumva uko tugomba kubaho bene data. Tugiye gusoma Ezekiyeli ibice 3, umurongo wa mbere. Yego, Imana imwihanangiriza kuburira abantu. Tugiye kubaburira. Yego, tugiye kubaburira mu izina rya Yesu Kristo. Imana imwihanangiriza kuburira abantu, maze arambwira ati mwana w'umuntu, icyo ubonye ukirye, urya uwo muzingo, maze ugenda ubwira inzu ya Isiraheli. Inzu ya Isiraheli ifite umugambi wo kwibumbira hamwe. Ari ikibi ari icyiza ntacyo bibabwiye, ngo Uwiteka ntacyo azabatwara, ngo bo nibibumbire hamwe gusa, ibindi babyihorere. Nuko mbumbura akanwa angaburira uwo muzingo. Arambwira ati mwana w'umuntu, haza inda yawe n'amara yawe, uyuzuza uyu muzingo nguhaye. Nuko mpera ko ndawurya, mu kanwa undyohera nk'ubuki. Haleluya. Uwo muzingo nta wundi, abemeye guteranirizwa hamwe kuri Kristo, tugiye guhabwa ijambo ari ryo buzima. Tugiye kuzuzwa imbaraga kugira ngo tubashe kujya guhangana na Satani n'ingabo ze n'abajenti be. Haleluya. Maze arambwira ati mwana w'umuntu, genda ujye mu b'inzu ya Isiraheli ubabwire amagambo yanjye, kuko ntagutumye ku bantu b'ururimi rutamenyekana cyangwa rurushya, ahubwo ngutumye ku b'inzu ya Isiraheli. Si ku moko menshi avuga ururimi rutamenyekana cyangwa ururimi rurushya, abo mutumvikana. Ni ukuri, iyo aba naragutumye kuri ba bandi baba barakumviye. Ariko ab'inzu ya Isiraheli
ntibazakumvira kuko nanjye banga kunyumvira, kuko ab'inzu ya Isiraheli bose bazinze umunya kandi binangiye umutima. Yego, Satani n'ingabo ze binangiye bazinze umunya. Uravuga ijambo ry'ukuri bakenda kugucamo kabiri, ariko koko urugamba ruraje rugere mu mahina. Ntabwo tuzaceceka, tuzavuga ukuri kw'ijambo ry'Imana. Satani n'ingabo ze, abemeye kwibumbira hamwe ngo ari ikiba ari icyiza bagendane nta kibazo, abo ngabo ab'inzu ya Isiraheli bazinangira amatwi, bazanga kumva ijambo ry'ukuri, bazinga umunya, binangira umutima. Ariko ngo dore ngiye gutuma mu maso yawe hakomera, hagahangara mu maso habo. Haleluya! Nibyo navuze ko Uwiteka agiye kutwuzuza imbaraga, twebwe abemeye kwitaba ijwi rye, tukava mu mahanga twatataniyemo. Akimara kudutora akaduteraniriza hamwe, akadusukaho imbaraga, akatubumbura akanwa, akatuha ijambo rikaturyohera. Aratubwira ngo akomeje, ngo dore ngiye gutuma mu maso hawe hakomera, hagahangara mu maso habo. N'uruhanga rwawe nduhe gukomera ngo ruhangare impanga zabo. Uruhanga rwawe naruhaye gukomera nk'intosho rurusha isarabwayi, we kubatinya. Haleluya! Satani ntabwo tugomba kugutinya n'ingabo zawe, nabo mwibumbiye hamwe mwese, kuko turabizi ko tuzabanesha, tuzabasiribanga mu izina rya Yesu Kristo. Ngo uruhanga rwawe naruhaye gukomera nk'intosho rurusha isarabwayi, we kubatinya ngo ushishwe n'igitsure cyabo. Nubwo ari inzu y'abagome. Nibyo koko, Satani n'itsinda rye n'abibumbiye hamwe nawe bafite igitsure, ariko Uwiteka aratubwiye ngo aradukomeje. Uruhanga rwacu aruhaye gukomera kurusha isarabwayi, twe kubatinya ngo dushishwe n'igitsure cyabo, nubwo ari inzu y'abagome. Maze arongera arambwira ati, mwana w'umuntu, amagambo yanjye yose ngiye kukubwira uyakire mu mutima wawe kandi uyumvishe amatwi yawe, maze ugende usanga abo mu bwoko bwawe bajyanywe ari imbohe, uvugane nabo ubabwire uti, uku niko Umwami Uwiteka avuze. Nubwo babyumva naho batabyumva, nta kizatubuza kubaburira ngo muve mu binyoma, muve mu nzira y'igihogere, mureke kwibumbira hamwe n'abatizera mudahuje, mwitandukanye niko Uwiteka avuga. Mbese umucyo n'umwijima byabangikana bite? Mwima amatwi ababashuka ngo mwibumbire hamwe ngo ari ikiba ari icyiza ntacyo Uwiteka azabatwara. Hoya, barabashuka. Nimwitandukanye n'ikibi cyose mu izina rya Yesu Kristo. Turaje rero tukomeze tubabwire, mwitandukanye n'ikibi cyose, naho mwatwumva naho mutatwumva. Maze ugenda usanga abo mu bwoko bwawe bajyanywe ari imbohe, uvugane nabo ubabwire uti, uku niko Umwami Uwiteka avuze. Nubwo babyumva naho batabyumva, nanjye rero ndababwiye ngo uku niko Uwiteka avuze, ngo mureke kwibumbira hamwe n'abatizera mudahuje, muri gushukwa ngo mugendere hamwe. Nyamara n'uburiganya ngo ari ikiba ari icyiza ntacyo Uwiteka azabatwara. Hoya rwose, araje ahane abibumbiye hamwe nk'inzoga y'itende. Uwiteka ari guhamagara ngo nimwitandukanye, ngo bwoko bwanjye, ngo nimuhunge muve muri Babuloni, ngo nimuhunge, ngo kuko nikomeza kwifatanya n'ibizira byayo, ngo muzahabwa no ku bihano byayo. Ndumva ntasoza ntasomye iri jambo, Ibyahishuwe 18. Mwumve icyo Uwiteka avuga. Mwaho mwakumva naho mutakumva, tuzakomeza tubaburire. Babuloni yo muri kwibumbiramo irarimbutse. Ngo Ibyahishuwe 18:1, hanyuma y'ibyo mbona marayika wundi amanuka ava mu ijuru afite ubutware bukomeye, isi imurikirwa n'ubwiza bwe. Arangurura ijwi rirenga ati, iraguye Babuloni ikomeye, ihindutse icumbi ry'abadayimoni, aharindirwa imyuka mibi yose n'ibisiga byose bihumanye kandi byangwa. Ngaho abajya kwibumbira hamwe muri kubaka Babuloni, iyo Babuloni muri kubaka irarimbutse.
kuko amahanga yose yanyoye inzoga arizo ruba ry'ubusambanyi bw'uwo mudugudu, kandi abami bo mu isi basambanaga nawo, abatunzi bo mu isi bagatungishwa n'ubwinshi bw'ubutunzi bwawo no kudamarara. Babuloni iri kubashukisha ubutunzi, ikabashuka ngo mujye kwibumbira hamwe, nyamara iraridutse. Numva irindi jwi rivugira mu ijuru riti, ubwoko bwanjye nimuwusohokemo. Ngayo ngoko Uwiteka ari guhamagara intama ze ziri muri Babuloni, zatatanirijwe muri Babuloni. Uwiteka ari kuzihamagara ngo nimuze bwoko bwanjye, nimusohoke, muve muri abo bibumbiye hamwe, muve muri Babuloni aho abibumbiye hamwe ngo ari ikibari cyiza ntacyo Uwiteka azadutwara. Oya, nimuveyo, nimwitandukanye nabo, nimuveyo, nimwumve ijwi ry'umwungeri rihamagara ngo nimuze muteranirizwe ku mwungeri mwiza, abiragirire, abaryamishe mu kiraro cyiza, abaragire mu rwuri rwiza. Ngo numva irindi jwi rivugira mu ijuru riti, bwoko bwanjye nimuwusohokemo, kugira ngo mwe gufatanya n'ibyaha byawo, mwe guhabwa no ku byaha byawo. Kuko ibyaha byawo, uwo mudugudu Babuloni, aho abantu bose bari kujya kwibumbira hamwe, ngo kuko ibyaha byawo byarundanijwe bikagera mu ijuru, kandi Imana yibutse gukiranirwa kwawo. Iraje rero iwurimbure, iraje iwurimbure. Bwoko bw'Imana muri Babuloni, nimuhunge musohokemo, nimuhunge. Uwiteka arahamagara, nimuhunge musohoke muri Babuloni, mujye guteranirizwa hamwe n'ubundi bwoko bw'Imana, mwuzuzwe imbaraga, murwanye Babuloni, tuyineshe mu izina rya Yesu Kristo. Ndabakunda rero nshuti bakunzi ba Bibiane TV, nababwiraga ibisikana riri kubaho, bamwe bari kugwa bakava mu byizerwa, abandi ariko ijambo ry'Imana rikabavana muri Babuloni ribajyana guteranirizwa hamwe ku mwami Yesu Kristo, we mushumba mwiza. Urahitamo rero hehe? Hitamo kuva muri Babuloni ujya mu itorero rya Kristo. Va mu madini, va mu kurwana ishyaka ry'idini, ujye kurwana ishyaka rya Kristo. Ngwino uteranire hamwe n'abarwana ishyaka rya Kristo, ngwino uteranirizwe hamwe nyuma yo gutorwa, ngwino uteranirizwe hamwe n'izindi ntama zari zaratatanijwe, muteranire mu itorero rya Kristo, mu gihe Satani nawe ari kubaka umudugudu Babuloni, Babuloni ikomeye, ari kubumbira hamwe abantu bose b'amahanga yose ngo ari ikiba ari ikiza, ngo ntacyo Uwiteka azadutwara. Ariko mwumvishe ko azahana abibumbiye hamwe n'imuri, abibumbiye hamwe azabashakisha imuri abahane. Babuloni rero irarimbutse, igiye guhabwa igihano cyayo kiyikwiriye. N'abo yashutse bakemera kwibumbira hamwe nabo, bagiye gusangira ku bihano byayo. Ariko abemeye kumva umuburo w'Uwiteka bakayisohokamo, bakitandukanya nayo, bakajya guteranirizwa hamwe na Kristo, akababera umwungeri mwiza, abo ngabo bazarokoka. Hitamo guteranirizwa kuri Kristo, bima amatwi abagushuka kujya kwibumbira muri Babuloni. Ndabakunda. Yari Bibiane, umuvugabutumwa bwiza bwa Yesu Kristo, uhora bahugura, uhora bifuriza gukurikira Kristo mumaramaje, kuzinuka ibindi byose, kwima amatwi ibindi byose, mukizera umwami Yesu akababera umushumba nyamushumba, akababera umugenga w'ubuzima bwanyu, akabuzuza imbaraga, kandi ubwo yanesheje n'abamukurikiye tuzanesha mu izina rya Yesu Kristo. Bye bye, ndabakunda cyane. Waba wifuza kuvugana na Bibiane? 0788544410. Iyo niyo telefone wambonaho, kuri WhatsApp n'ahandi. Ndabakunda kandi ndabasengera. Reka dusenge dusoza. Data mwiza, ndagushimye, ngushimiye uburyo wabanye nanjye, ngushimiye uburyo utubwiye kubyibisikana. Bamwe barajya muri Babuloni, abandi bayikura.
bazakurwamo. Haleluya. Urakoze kubwira ijambo. Abari kujya muri Babuloni bazahanwa kandi bazarimbukana nayo, ariko abari gutandukana nayo bazanesha. Urakoze. Ndasenze kugira ngo ubwoko bwawe buri muri Babuloni bwumve ijwi ry'umwungeri busohoke, bwumve ijwi ry'umwungeri mwiza busohoke muri Babuloni, bujye guteranirizwa mu rwuri rwiza, bwemere bujye kuryamishwa mu kiraro cyiza. Ubwo bwoko bw'Uwiteka burimo muri Babuloni busohoke. Intama ziri muri Babuloni zisohoke muri Babuloni, zijye guteranirizwa ku mwungeri mwiza ari we Yesu Kristo. Ngo icyakora bamwemeye bakamwizera, abo bose yabahaye ubushobozi bwo kwitwa abana b'Imana. Mwima amatwi rero abababwira ngo mwimure ibibatanya, mwimike ibibahuza, kuko ngo Uwiteka azashakisha ni muri Yerusalemu ahana abibumbiye hamwe nk'inzoga y'itende, ngo bibwira mu mitima yabo ngo ari kiba ari ikiza ntacyo Uwiteka azadutwara. Nyamara turabibonye ko abibumbiye hamwe muri Babuloni Uwiteka araje ayirimbure, kandi abafatanyije nayo ibizira byayo bazahabwa n'ibihano byayo. Rero Uwiteka Mana, uhugure ubwoko bwawe, Umwuka Wera abigishe mu izina rya Yesu Kristo, abafashe guhitamo, kuko niwe wemeza ab'isi iby'inzira y'agakiza. Ndasenze nizeye mu izina rya Yesu Kristo, amen.